Mu myaka 49 ishize, mu ijoro rishyira ku itariki ya 5 Nyakanga umwaka w'1973, abasirikare 11 barimo General Major Habyarimana Juvenal wari Minisitiri w'Ingabo baheritse ku butegetsi wari Perezida wa Repubulika Kayibanda Gerigware, bamushinja kuba imbohe y'ibitekerezo by'abanzi b'amahoro bisenya ubumwe bw'igihugu. Uwo munsi, u Rwanda rwavuye mu icuraburindi rugana murindi. Ntujye kure kubwira amateka y'abari barise le 11 camarade du 5 juillet baje guhirika Perezida Kayibanda Gerigware, maze General Major Juvenal Habyarimana akaba Perezida wa Repubulika utagize icyo arusha Perezida Kayibanda, ahubwo akaba yararushijeho gushyira ibintu irudubi. Gikubarira inkuru, ndi Olivier Habimana. Uwo munsi w'itariki ya 5 Nyakanga, Kigali yari yiriwe inuka mu runturuntu, urwikeke rwari rwose. Ijoro ryagiye gutandukana, imodoka nini z'intambara zashyizwe ahantu hakomeye mu murwa, higanjemo inzu z'ubutegetsi, ingo z'abayobozi bakuru zishyirwaho uburinzi budasanzwe, umuhanda uva mu mujyi rwagati ugana i Nyamirambo ahari hatuye abayobozi ba leta batari bake wujujwemo bariyeri. Ni nyuma y'icyemezo gikomeye cyari cyafashwe n'itsinda ryise Les Camarades du 5 juillet. Abasirikare bakuru 11 basinye itangazo ryasomwe kuri Radio Rwanda na Commandant Theonest Lizinde atangaza ko guverinoma yose isheshwe kandi ko batakwemera ko igihugu gicikamo ibice. Iryo tsinda ryarimo General Major Habyarimana Juvenal wari Minisitiri w'Ingabo na Polisi, akaba n'umugaba mukuru w'Ingabo, hakaba kandi Lieutenant Colonel Kanyarengwa Alexis wayoboraga iseminari nto yo ku Nyundo, hakazamo Major Sekarije Aloys, Major Benda Sabe uyoboraga ikigo cya Ka Kigali, Major Ruhashya Epimac, Major Gahimano Fabien wayoboraga ishuri ry'abofisi i Kigali, Major Jeanne Pomsen Munyandekwe, Major Serbugarura, Major Buregeya Bonaventure, Major Ntibitura Bonaventure na Major Simba Royce. Bamwe mu basirikare bafashije Habyarimana guhirika Kayibanda, kuri ubu amakuru avuga ko abakiriho basigaye ari batatu gusa, aribo Ntibitura Bonaventure uba mu Butaliyani, Serbugarura uba mu Bufaransa na Colonel Aloys Simba ufungiye muri Benin nyuma yo guhamya ibyaha bya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ikudeta ikiba, bahise batangaza ko ibikorwa bya politiki bibujijwe, ba burugumesitiri basabwa gukomeza inshingano zabo mu mahoro, kimwe n'abanyamabanga nshingwabikorwa muri za minisiteri, guverinoma isimbuzwa komite y'ubumwe n'amahoro yari iyobowe na Habyarimana Juvenal. Kayibanda Gerigware niwe minisitiri w'intebe wa mbere u Rwanda rwagize, yanayoboye igihugu igihe cyabonaga ubwigenge. Agera ku butegetsi mu mpera z'umwaka 1960, kimwe mu by'ibanze byamuranze ni irondakarere nubwo bitagarukiyeho. Akimara gushyiraho ubutegetsi, yahihibirikaniye gushyiraho abayobozi mu nzego nkuru z'igihugu, hafi ya bose bavaga mu cyahoze ari perefegitura ya Gitarama, mbarwa muri bo bakomokaga muri Butare, Gikongoro, Kibuye na Kibungo. Ubuyobozi bukuru bw'Ingabo icyo gihe bwasaga n'ubwihariwe n'abakomoka mu yahoze ari perefegitura Ruhengeri na Gisenyi, barimo Habyarimana, Colonel Aloys Sekarije, Colonel Alexis Kanyarengwe n'abandi. Uku guharira ubuyobozi bukuru bwa gisirikare abakomokaga mu majyaruguru y'u Rwanda, Kayibanda yaje kubikuramo imbwa yiruka. Hagati y'umwaka 1968 n'umwaka 1969, ishyaka MDR Parmehutu rya Kayibanda ryacitsemo ibice. Aha Kayibanda yatangiye gufata abasore bakirangiza kaminuza akajya baha imyanya mu buyobozi, akabasimbuza bamwe mu bakuze bamufashije kujya ku butegetsi, bituma bamwe batangira kumwigumura.
umwuka arushijeho kuba mubi tariki ya 18 Gicurasi umwaka w'1973 ubwo Kayibanda yasinyaga ibwiriza rihindura itegeko nshinga aho mu ngingo zari zahinduwe hagaragayemo ikuramo umubare ntarengwa wa manda maze imyaka igize manda ivanwa kuri 4 igirwa 5 ndetse n'ingingo yuko nta muntu urengeje imyaka 60 wakwiyamamariza kuyobora igihugu nayo ikurwamo icyo gihe kandi ngo byari bivuze ko bamwe bumvaga ko bazamusimbura mu myaka yari bukurikireho bagombaga gusubiza amerwe mu isaho cyangwa se bagaca undi muvuno benshi mu baofisiye bakuru mu gisirikare baturukaga mu majyaruguru y'igihugu nabo batangiye kubona ingufu nke z'ubuyobozi bwa Kayibanda aha ngo batangiye no kumushinja ironda karere by'umwihariko abahutu bo mu majyaruguru bari bafite inyota y'ubutegetsi bavuze ko yabwujujemo bene wabo baturuka mu majyepfo by'umwihariko igitarama hitwaga mu Nduga ku ngoma ye mu mwaka w'1972 nibwo abanyeshuri n'abakozi b'abatutsi batangiye kwirukanwa mu mashuri no mu kazi babikorewe na bagenzi babo icyo gihe kandi bamwe barishwe abandi inzu zabo ziratwikwa mbere gato mu mwaka w'1959 ubwo abatutsi bamwe bameneshwaga mu gihugu abasigaye mu gihugu nibo babiryozwaga mu gitabo Toute ma vie pour vous mes frères cyanditswe n'umubiligi Baudouin Paternostre de la Merie wabaye n'umujyanama wa Kayibanda mu by'ububanyi n'amahanga avuga ko mu ntangiriro z'umwaka w'1973 mu gihugu byagaragaraga ko hashobora kuba impinduka mu butegetsi isaha iyo ariyo yose icyo gihe mu Rwanda hari akaduruvayo kenshi mu buryo bwagaragazaga intege nke z'ubutegetsi bwa Kayibanda uyu mugabo icyo gihe wari ufite imyaka 48 ngo yarangwaga no kurwaragurika ngo ku buryo bwagezeho butangira gutera intege nke ibyegera bye naho abamurwanya bo batangira kubyuririra Baudouin Paternostre avuga ko bamwe mu basirikare bakuru bo mu majyaruguru y'u Rwanda bashobora kuba baragize uruhare mu guteza akaduruvayo ngo kugira ngo berekane ko ananiwe uruntu n'akaduruvayo byatumye urwikekwe kuri Kayibanda rwiyongera ku buryo byageze aho atangira gukura bamwe mu basirikare bari bakomeye ku myanya bari barimo mu ngabo abashyira mu myanya isanzwe aho nka Lieutenant Colonel Kanyarengwe yagizwe umuyobozi wa seminari ntoya ya Nyundo n'abandi tariki ya mbere Nyakanga umwaka w'1973 ku munsi w'ubwigenge ibimenyetso byo guhirikwa kwa Kayibanda yabiboneye kuri Stade Regional Nyamirambo aho umunsi mukuru wari wabereye Major Auguste Gatarayiha wari ofisiye mu ngabo z'u Rwanda waganiriye n'igihe kuri bimwe yibuka Kayibanda yaba yaravugiye muri ibyo birori avuga ko icyo gihe yeruriye abashakaga kumuhirika Gatarayiha yaragize ati Kayibanda yaravuze ati ndabizi ko mushaka kumpirika nimubikore se turebe nimubikore aka kanya muri icyo gihe ngo witwa Alphonse Ribanje wari kuri Radio Rwanda ngo yahise akupa amajwi ngo abanje kumubwira ngo vaho turaguhaza muri ako kanya Colonel Sekarije yahise asohoka muri stade abari aho batangazwa no kubona General Major Habyarimana Juvenal ntacyo bimubwiye ibyo ngo kwari kubona umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda ariwe Kayibanda asuzuguye mu ruhame nyamara Habyarimana we yaburaga ingabo arebera bikaba byari amarenga y'ibihe bya nyuma bya Kayibanda bivugwa ko Kayibanda yizeraga cyane Habyarimana ku buryo ngo hari n'abajyaga bamubwira ko ashobora kumuhirika ngo akabita abasazi ndetse ngo bari inshuti ku buryo yari yaranamubyariye umwana muri batisimu umunsi yahiritsweho tariki ya 5 Nyakanga umwaka w'1973 nibwo hagombaga kuba kongere y'ishyaka MDR Parmehutu hakemezwa ari kuri hagararira mu matora yagombaga kuba muri Nzeri uwo mwaka nk'uko Kayibanda yabyifuzaga ahindura itegeko nshinga mu ijoro rishyira tariki ya 5 Nyakanga Kayibanda avanywe ku butegetsi mu buryo bwasaga n'ubwanogejwe bifatika by'icyo gihe
bityo byabasirikare baramugose baramushimuta avanwa I Kigali bamufungira irwerere muri komine Cyeru prefecture ya Ruhengeri mu ishuri ryigishaga ibijyanye n'ubuhinzi ngo yaracunzwe n'abasirikare 15 ndetse nta burenganzira yari afite bwo gusurwa nk'izindi mfungwa zose nyuma y'ibyumweru bike abari byegera bye n'abayobozi muri leta ye batawe muri yombi barafungwa baza gukatirwa urwo gupfa abandi bagenda bapfa uruhongohongo mu buryo budasobanutse mu mpera z'umwaka w'1973 Habyarimana yohereje irwerere umuyobozi mukuru w'inama y'abaminisitiri Colonel Elisa Gatwa ngo abwire Kayibanda kutiyumva nk'imfungwa kandi ko igihe kizagera ngo bakaganira icyakora tariki ya 4 Gashyantare umwaka w'1974 Kayibanda yagejejwe imbere y'urukiko ku ya 26 Kamena akatirwa igihano cyo kwicwa we na bagenzi be batandatu gusa cyaje guhindurwamo igifungo cya burundu akomereza gufungirwa irwerere aza kwakurwa tariki ya 11 Nzeri umwaka w'1974 ajyanwa mu rugo rwe ruri Kavumu ubu ni mu murenge wa Nyamabuye mu karere ka Muhanga mu ntara y'Amajyepfo hafi y'icyicaro cya diyoseze ya Kabgayi nyuma y'amezi abiri umugore we witwa Verediane yitabye Imana nyuma y'imyaka ibiri ahagana saa 10 za mu gitondo ku itariki ya 15 Kuboza umwaka w'1976 nibwo Kayibanda yashizemo umwuka ari kumwe n'umwana we w'imfura witwaga Kayibanda Pio bivugwa ko yapfuye nyuma yo kwicishwa inzara amakuru y'urupfu rwe ngo yabanje kugirwa ibanga rikomeye kuko abanyarwanda batahise bayamenyeshwa ngo yamenywe bwa mbere n'abihaye Imana ari Kabgayi bayahererekanya hagati yabo mu ibanga rikomeye ubutegetsi bwa Habyarimana ivanguramoko ryakomeje guhabwa intebe ndetse riva mu moko isingira uturere mbere ibyo yitaga gucamo igihugu ibice na warabyimakaza arema icyo bisa kazu politike y'iringaniza igamije gutinagaza abatutsi ihabwa intebe Majoro Gatarayiha wabaye mu gisirikare cya Habyarimana kuva mu mwaka w'1972 kugeza mu mwaka w'1993 yabwiye igihe ko hiyongereho n'uburyo abahutu b'abanyenduga bamwijunditse kuretse kuba yarahiritse mwene wabo yanishurwa agashinyaguro abategetsi batandukanye hari ubwo ngo mu mwaka w'1992 kugeza mu mwaka w'1993 bisutse mu mihanda mu nkundura y'amashyaka menshi bamusaba kurekura ubutegetsi n'umujinya n'inzika ikomeye bari bamufitiye kubera ibyo yabakoreye Majoro Gatarayiha avuga ko ubw'imyigaragambyo yari irimbanije Habyarimana yamutumije muri Village Urugwiro kabiri yikurikiranya ngo amubaze icyo gukora n'uko yakwigobotora imyigaragambyo n'amashyaka yamurwanyaga anamubaza wamuhitishamo kujya mu ishyaka ari irihe yahitamo yaragize ati namubwiye ko nta shyaka na rimwe najyamo ndetse ko na MRND ntayijyamo kandi mwerurira ko urugamba rw'amashyaka rutoroshye nk'uwari ushinzwe umutekano mu mujyi wa Kigali icyo gihe yahise yobika umutwe nk'iminota 5 ahubuye ambaza icyo yamfasha kubera yakundaga guha abasirikare amafaranga nk'iturufu yo kubikundishaho mubwira ko njye ntacyo nkeneye arumirwa ubwo perezida Kayibanda yabaga ari mu gikorwa gikomeye Habyarimana we minisitiri w'ingabo yabaga ari hafi aho Majoro Gatarayiha wanayoboye ikigo cya gisirikare cya Gitarama kuva mu mwaka w'1982 kugeza mu mwaka w'1990 anavuga ko mu ishyingurwa rya Kayibanda nta wundi munyacyubahiro mubariho wahakandagiye ndetse abantu bake cyane bo mu muryango wa Kayibanda bamushyinguye uko iminsi yagendaga ihita niko Habyarimana yatangiye kwamaganwa n'abaturage be bari baramuririmbye nyuma yo guhirika inshuti ye magara Kimwe mu bintu Majoro Gatarayiha yibuka byaciye amarenga iherezo rya Perezida Habyarimana Juvenal
naho ngo muri imwe mu mbwirwaruhame yavuze yeruriye bamwe mu basirikare ko nubwo birirwa bamukomera mu mashyi azi neza ko ari uburyarya. Ibyo ngo byaje kudobywa n'igihe mu mwaka w'1993 yasezeraga bamwe mu basirikare bakomeye mu kazi barimo n'abo yafatanye ubutegetsi. Uruntu rutangira ubwo maze bamwe barya karungu bitangira guca amarenga yo kumucira imigambi mibisha. Undi wakoze kuri Habyarimana Juvenal ni Zigina Nyirazo Prote wari muramu we waje gusa n'uwigarurira ubutegetsi aciye muri mushiki we wari umugore wa Habyarimana ariwe Agatha Kanziga. Guverinoma ngo yabaga igiye guhinduka abashaka ubutegetsi bakajya gucinya inkoro kwa Zigina Nyirazo ngo azabahe imyanya. Urwango, ubugome no kutareba kure byaranze ubutegetsi bwa Perezida Habyarimana byagize ingaruka mbi ku gihugu n'abagituye. Birushaho kuba bibi ubwo indege ye yaraswaga mu ijoro ryo ku itariki ya 6 Mata umwaka w'1994. Byanahuriranye n'uko abaheza ngo niba Abahutu bari bamaze igihe baramize ivanguramoko ndetse banaritoza n'abandi bari baracuze umugambi wo kurimbura Abatutsi maze babona icyuho batangira kuwushyira mu bikorwa. Gusa ibyo byashyizweho akadomo n'ingabo zari za FPR Inkotanyi nubwo Jenoside yari imaze guhitana abasaga miliyoni imwe zirayihagarika zitanga icyerekezo gishya mu gihugu himakaza ubwiyunge ibyaramoko n'uturere bisimbuzwa ubunyarwanda. Ingoma ya Kayibanda yanaranzwe no kwimakaza urwango irondakoko n'irondakarere, urwango rukaze ku Batutsi ndetse no kubamenesha n'ibindi bisa n'ibi. Ubutegetsi bwa Perezida Habyarimana bwaje gukomeza umurongo usa n'ubwa Kayibanda, gusa ibyarirondakarere byari byarashyize ku ibere Abanyenduga birangira ribacukije ibere ritamikwa Abakiga n'Abagoyi. Ibyari urwango no kumenesha Abatutsi byaje gufata intera ikaze ku ngoma ya Habyarimana rurangiza iba Jenoside yabakorewe, ku buryo ubwo u Rwanda rwavaga mu maboko ya Kayibanda rukajya mu maboko ya Perezida Habyarimana rwavuye mu bihe by'icuraburindi rigana mu rindi curaburindi ariko noneho ryo rikaba inkazi.